ya yo vas a hacer cuidar con tu areta no va mal no ama de cuidar con tu areta cuidar a veces mochicar con tu areta no no es vidas ni la mujer la mujer y tú me mungo y tú me uburozi nyirakuru yari yamuhaye ni uburozi bwica vuba na aside yari yashyizeho ntiyagombaga kurenza amasaha abiri ataranaga izosi ngo apfe yitumye ku ruhande yituma ubuyoka butoya bwinshi cyane buki yitumye inzoka gusa ubuyoka bwinshi cyane butoya ku ruhande rw'umuntu wa tuwarete hanyuma ibyari kumwica bihinduka ibimukiza bihinduka Musa
ngira ngo hari amazu akomeye muri fondasiyo batubakishamo amabuye ahubwo bubakishamo beto beto muri fondasiyo cyane cyane nk'amazu ya etaje kuko inzu iba izikorera ibintu biremereye noneho uwumva ijambo ry'imana akarikomeza ngo agerewe n'umuntu wubaka inzu noneho agacukura agacukura fondasiyo ye akayiheramo hasi mu butaka ruriya rutare ruvugwa mu mategeko y'ubwubatsi ndabivuga nk'umuntu wabyize mu rwego rwa segonderi nizemo n'iby'ubwubatsi fondasiyo ku butaka bukomeye igira santimetero mirongo itanu n'igice cya metero ziba zihagije ariko ku nyubako itaba etaje ku nyubako yoroheje itagenetse kuri etaje ho ni ugucukura ukageza hasi cyane kandi bagashyiramo inkingi nini ariko ku butaka budakomeye ntabwo fondasiyo igira uko igomba kureshya abafundi bagomba gucukura bahagarara gucukura ari uko bageze ku butaka bugeze gute bukomeye iki nicyo muri layisiti urutare bisobanura ubutaka bugeze gute bukomeye iyo mutaragera ku butaka bukomeye mutegetswe gukomeza gucukura bwira mugenzi wawe gukomeza ucukura kugeza ugeze ku butaka bukomeye ukabona gutangira kubaka fondasiyo naho ubundi iyo urekeye aho ngaho kubera kugira ubute n'ubunebwe ukatangira gushyiramo ibihe bya fondasiyo cyangwa uzatangira gushyiramo ibyo bita rondirine utaragera ku butaka bukomeye iyo wubatse ibizagera gute ibizagita cyangwa izahinduka igasenyuka abahanga mu by'ubumenyi bw'isi basobanukiwe ko isi ikoze nk'umupira wa baro umwe batera ni ku isi ikoze wa mupira wa baro ariko tugahindukira isi tukayigereranya na voka urubuto rwa voka nk'uko avoka iyo usanzwe ugiye kuyirya mo imbere muri aka harimo ikibuto harimo amazuku babyita amaguma harimo amazuku harimo kuri ayo mazuku hakikijeho intare z'amabuye iyo intare z'amabuye iyo mazuku ihora ibira ni naho biriya birunga bituruka biriya biza gusohoka mu birunga bivuye mu nda y'isi biba byashakishije akayira bihora biserura byabize bishaka aho binyura bishaka kuvuga ngo ni nacyo gitera umutingito w'isi abubatsi bategetswe gushyira urufatiro hasi hakomeye kubera ko baba bateganya yuko isi ni zizaza mu mwanya wazo ariko iyi nzu iri ku rufatiro rwayo neza ku butaka bukomeye niyo nyamutingita y'isi ije ntacyo iba ni ukubaka ku rutare kugira ngo inzu ikomere ariko mu buryo bw'ubugingo twubaka ku ijambo ry'imana tereza imana cyubahiro twubaka ku ijambo ry'imana ni ukuryumva ariko tukarikomeza kuva muri 88 icyenda na gatandatu nayo baragakoraje wicaye mu mwaka umuririmbyi w'umuhungu witwaga Alex arwara abadayimoni tukaba twaratugiye tugira ububyutse abantu bakarwara abadayimoni tukabasengera bagakira ndetse twavuga ahantu hari umuntu wafashwe n'abadayimoni tukishima ko tubonye ikirago tukiyeza neza
imbaraga tukiriza ubusa twere tuvuga na badayimoni bakagenda abantu bagakira bukeye bakagenda bagira intege nkeya zo kwizera ijambo ry'Imana turi kumwe hanyuma abantu baravuga ngo wese ko babonye ahantu mu Kinyarwanda ubone abapfumu murabazi abapfumu murabazi abapfumu barapfumura abapfumu bararagura umuntu waba yarumvise ko kuragura biba kuragura kuragura niba ni ubuhanuzi bw'abadayimoni
bari mu kabati ariko zigiteretse vuga ko Imana yarakoze imvura iguye amazu atagira ibisenge na ferabetongo bikomeye umuyaga ugira gute urabitwara ubwo se niba gukomeye igaragarira mu mucyo cyangwa mu mvura imvura iguye Oh!
Jahatara. Kana kagize gute? Kadere isaho igeze dusenge, ndekera none bagiye kureba iminota. Akana karanyagiye. Yeah.
data na mama bariho mama sinya ka ne ngana ko na ke ngana ni e tu ko se tu mari ni ari ko khale ko o mo ri kira ba mere na de wa kabisi ba ta ni ma ba fu ari ba ku ari ko ta ba ri mo te ta si ne su tu te ko me o ko su no ba tu ta ri tu ra ji na galo che ko pa na mishini ko de karatizwa haleluya kandi nizwe neza ifurani ko nzahana nayo ngo babe kubita nzayifata jamba je mane ni paratone no mone dabo mukira na twanga za bashoro ko nyagute no kwiza Iba
kuva kava hagwa nyinshi yego hagwa nkeya ntacyo babwiye abantu bavuga ko bamukugezeza perezida imana icyubahiro imana kuri inzu bavuye gusenga nyirakuru rero bamuha ibiryo yari ashonje yari amaze iminsi itatu ibiryo yaratangira arabirya ariko ibiryo birimo iki uburozi ariko ari ibiryo birimo uburozi ijwi ry'imana yarabisenze yarara ijwi ry'imana ntiryagira icyo rigira gute hajya imana ikwihorera bikakubaho yego hajya ikwihorera ikareka bikakubaho kandi bikakubaho atari byiza ariko ikareka bikaba bwira mugenzi wawe ariko bizi ko izabigenza wari uzi ko byabintu byawe byose izi uko izabigenza jana Hallelujah! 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 Hallelujah!
Thank you.
abia mukikari mukurikije umugabo arabagira inama uko mwazakomeza gahunda yo kugendera mu ijambo ry'Imana ariko noneho Imana ikongerera ubushobozi bwo kurikomeza kurusha uko warikomezaga ikongerera imbaraga zo kurikomeza kuruta uko warikomezaga Mana gatatu twese mu ijuru ijambo ryawe ni agaciro waduhaye kandi ubyubatseho nta bintu bibasha kumusenya mwami Mana yacu kudakomeza ijambo bituma abantu benshi barimbutse bituma abantu benshi biroshye mu kaga ndetse benshi bariyahura ndetse benshi bajya kubyangiza ariko abategereza Uwiteka basubizwamo intege nshya nuko rero gira neza abahungu n'abakobwa bawe abagabo n'abagore ubongere n'imbaraga zo gukomeza ijambo ry'Imana kuko ijambo ry'Imana ari ryo buzima urakoze turagushimiye dukomeye mu mashyi Aleluya. Diakoni muzare ibikoresho tutanga abashimwe maze babwire uko ibintu bigiye kugenda Imana inyuranye ibihe ikabaho itegekesha ibyo ijambo ryayo bikemera tumeze n'Imana tubabaye ntabwo ndiyo yihamagaye umuntu udarara ku isi irakomeye hejuru yayo nta yindi mana iriho simbumbe imana Thank you.